Rero nari ndyamye, ndabyibuka, naryamye nagize gutya nyine nagaramye, nasanze nta nshakwa mfite. Duhaye amakuru yo gukoresha icyo wasekurume we, uduhereza amakuru adafite ikintu azatumarira na gato. Nkururamo umwe, uwa kabiri. Nk'uko mubibona, aha tugeze n'ahandi. Mwese amaboko hejuru. Urakoze rwose kuza kuna. Hold up, wait a minute. Mama iwe. Ndagufashe, niwe mukuru w'abajura twahoze tuguhiga. Run. Mama iwe, isasu riraje no mu kibuno gupa. Nk'uko mubibona, aha tuzindukiye n'ahandi ni mu mwobo. Ikintu kituzindukirije ahangaha nta kindi, tuje kubaza abaturage ku kibazo gikomeje kuvugwa cyane cy'ubujura. Nimuva imbere ya televiziyo yanyu. Nk'uko mubibona, uyu ni umuturage ugiye kuduha. We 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 we, witonde, witonde, uraduha inkuru. Shaka inkuru. Yego. Banze mbike telefone yanjye. Mama iwe, ni inkuru yanyura dushaka no kuri. Wowe ntabwo uri n'ababandi. Ngiye kwirukanka. Ngaho tuganire. Nta kintu rwose yashakaga kutugira, niba ko no guhita wallahi ndarira. Oya, ahubwo ngenda nengeze arangura umujura. Abajura abantu bameze gute, ko ari nacyo kibazo twashakaga kukubaza? Abajura bahangaha ni insazi, ni insazi, kuko urasohoka nimugoroba ugiye kunyara gato, ikinyarisho bahita bakijyana. Ndakubwiza ukuri pe, urebye n'ikinyarisho barakijyana. Uyu mugabo yararenganye rwose, ngo hari igihe aherutse kubyuka nijoro agiye kujya kunyara, ikinyarisho barakiba. Kugira ngo wumve urwego abajura abantu bameze cyangwa se bashobora kuba bagezeho, ni iki kindi baba barakwibye? Rero nari ndyamye, ndabyibuka, naryamye nagize gutya nyine nagaramye, nasanze nta nshakwa mfite. Wumve ngo ibintu bya ni insazi. Abajura ba hano ntago basanzwe, ngo upfa kuryama umanitse ukwaha, ejo kwaha ubyuka bazijyanye. Mugume imbere ya televiziyo yanyu. Atwemereye kuduha inkuru. Ntabwo bufite. Arayiduhereza, urayiduha nyamara. Ntabwo njya nawe. Umva se, ndabyemeye, ndayibaha. Atwemereye kuduhereza inkuru rwose, nta kintu tumugeze nubwo bisabye guhinduka aho ngo baka amasegonda make. None se ubundi urashaka inkuru y'iki? Ikibazo turi kugenda tubaza abantu nta kindi, wowe uvuga iki ku bujura bukomeje kuvugwa muri kano gace? Ubujura se ko na bose? Ubujura buri hano ntabwo uzi? Oya, nta bujura nzi, karitsiye yacu niyo abana beza gusa. Ibintu ni bibiri: uyu mugabo yasinze cyangwa yasinze nanone. Niko tutazi ubujura, abandi bari kurira ngo burabarembeje. Ayi, ubundi iyo bataranyibabo nta bujura buhari ubundi. Oh my days, Rob. Kuko bataramwiba ngo ntabwo azi ko hari ubujura. Ubujura se Wa bwaba mugabo gute kandi we, batanyibye? mu Kinyarwanda baravuga ngo akagabo kataranigwa kagaramye kagira ngo ijuru riri hafi. Ikomereza urugendo rwawe, tuzasubira. Sawa, amakuru ndayaguhaye. Amakuru urayaduhaye, uduhaye amakuru yo gukoresha icyo wasekurume we, uduhereza amakuru adafite ikintu azatumarira na gato. Mugume imbere ya televiziyo yanyu. Urumva noneho bwa bintu ubwo yari umukatsi, noneho aba arinjiye yinjiye, noneho nanjye ndavuga ngo ndagaswingingira. Tabaza, ariko tabaza, ndabona akanya. Namurebaga nnyo, urumva noneho icyo gihe two dufite udupisi tugera muri tune, urumva, tugera muri tune, ndavuga nti Umva, sigari ikibebe kimaze kuntera ejo bundi, urumva se? Cyaraje cyanunze pisitole kasukekera sukamewere yikoze nonsa se. Urabivuze uranyibutsa, hari umukatsi waje, urumva, turikora, nkururamo umwe, uwa kabiri. Nk'uko mubibona, aha tugeze n'ahandi. Uru turi kumwe n'urubyiruko rwo muri kano gace, bakaba banyemereye kumpa inkuru. Murayimpa? Oya, turaguha ganja kuguha inkuru. Wallahi ndashaka inkuru yonyine. Akira banki, wallahi. Ukuri kw'Imana, mama yarambujije. Ngaho ziba, nabyumvise. Uretse Twasize ni babakatsi wabo. Ni iki kitwemeza ko utari umukatsi? Ntago ndi we. Mama we. Nuko mutangira mwivugisha. None se? Oya, mbere na mbere turagusaka. Mama we. Ntabwo wakinjira mu irigara, urumva, gusohokemo gutyo. Tugomba kubanza kugusaka, tukaguha inkuru twagusatse. Ni ukuri nta kintu mfite, nta kintu mfite. Yewe mama we, mama, nta kintu kirimo. Ariko se mwa bantu mwe muri kureba amakuru, mwahamagaye polisi? Ngenda kubwira. Ah, mama we, ni ukuri kw'Imana. Izo kuteri ntabwo wazijyana wenyine. Nyamara. Reka turazigabana. Aho hajya twika ariko kino gihe. Mama ya mama. Iyo bahita ganja. Basize murambi inkuru. Inkuru noneho ubu tugiye kuyiguha. Wemerewe kutubaza ikintu ushaka icyo ari cyo cyose, naho undi muntu wemerewe kongera No, kubikora. kameta Urumva nkazemya. mwabintu? Urumva, kameta nkazemya. Noneho ngaho tuganire sha. Nta n'umuntu wemerewe kumukoraho. Urashaka iki? Ikibazo tubafitiye uyu munsi, turi kugenda tubaza n'abandi baturage. Rero turi abaturage se bya turi leta. Turi leta. Ikibazo cy'ubujura buteje inkeke bukomeje kuvugwa hano, murakivuga wiki? Agaswingenge. Ushaka abajura wowe, uri kubaza igisambo ngo igisambo ninde? Uturimo. Nitwe bisambo. We icucu, we wageze mu bisambo. Ndabona uri n'akadage wowe. Tubaza ibindi bibazo, twebwe nitwe bajura. Tubaza bonus. Iki ni ikibazo tubafitiye, ikintu cy'abajura hano bateje bameze neza, Imana izatwara no mu ijuru, murakivuga wiki? Yewe, ibyo bisambo nitwe sha, tuzajya mu ijuru. Kurata, eh, uvuze akantu kanya. Kaze, ngahaguruka wikomereze. Kanigenda ya. Mwese amaboko hejuru. Urakoze rwose kuza kuna mama iwe. Ndagufashe, niwe mukuru w'abajura twahoze tuguhiga. Ndarengana, ni ukuri kw'Imana, ntabwo ari njyewe. Njye ndi umunyamakuru, nari naje gutara inkuru, ahubwo abajura baragucitse. Reka iyo mitwe yanyu, twarabamenye. Umva, muzane pandagari hano. Mama iwe, ubu se kandi nta pandagari zari zirimo? Ni ukuri njye ndarengana, njyewe nari naje kwitara mama iwe. Njye nari Ndahiro Valens Papi. Isasu riraje.